mu murongo wose abandi bazanye amajipo maremare bamwe bararirimba Uwiteka Mana babona ndatungutse n'agakapu reba iya kabutura habe n'umwenda wo guhindura nuko nyine naje ndundika njya mu murongo inzira z'Imana ni kandi nawe ambonye Imana imumugisha niba yarabyumvaga nyine ko madame Jarono ariko ambonye ntiyanciye intege yego asa n'usohotse mu mazi arambaza urabatizwa cyane so ibagirwa kumbaza iby'imyenda ati gutyo ni yego ati good ati inkweto zikuremo gusa anjora mu mazi n'akagakabutura kanjye agakiza tugakoraho ubikora wabitekereje my dear you plan nkuko mpangira abana banjye ntibaryame batambonye ibi nibi nkapangira ubuse bazanga ibi barayiwanjye ntago mbana bikurikiranye umunsi wose aba bose nibabikurikirana ntabafite akazi muri banki yiriweyo ariko ntahamagara ati baby umwambike pampa arabyutse muha agakoma reka agakoma kora sererake agasubiza hasi akakira umukiriya ngufashe iki mukanya ati nterera ishati y'umugabo you do everything mufunga amadirishya imibu itinjira none agakiza niko tudatekerezaho at all kandi ugashaka ngo ukomeze ugire umunezero ukomeze bize ibikunda dufite umwuka wera bakristo ni mukanure ntabwo ibintu byikora spiritually nta gihe kizavuka ngo umunsi umwe one day wese n'uyu munsi yari ejo hazaza hejo hashize nukomeza usunika uzakomeza usunike nyine fata ikivomesho every day iki kivomesho reka nkubwize ukuri nutagifata buri munsi uri murishuka ugera ahantu amazi akabura mu rugo nta kumesa uzareba amazi urugo rwabuze amazi ubuzima burahagarara ubuzima bwabuze agakiza burahagarara urahagarara spiritually tukakubona inyuma ugenda wagiye mu kazi wacuruje ariko imbere byarahagaze kera naho rero agakiza kabihira kuko umuntu yibagiwe gukora icyo Yesaya yavuze kujya kuvoma komeza uvome uri kiremwa kigomba guhora kivoma ujya kwiba ryitwa agakiza ukavoma mu gitondo ukavoma ukaramya Imana before sleeping ibi bintu bidutwara umwanya byaje social media n'ibiki nibyo bidukamura many times subiremo social media ku buzima buri busy abantu bose baragushaka message ziraca ahantu harenga harindwi kandi bose bashaka kubasubize kuko communication ni ngombwa nibyo kandi umwe araca kuri WhatsApp araca kuri Telegram undi araca kuri Facebook hose ari message ukajya kuryama washize ariko hari message utashubije y'umukunzi wawe erega no hari message nyigusomereze iyo yayitanze rimwe arekeraho kubera ko bagushyiraho pressure cyane bakwibakiza message ya mbere y'ingenzi hari nabyita nk'iturufu umwanzi akoresha gushuka abantu akabereka ingero mbi nyinshi ngo uyu se yari umurokore uyu se si umukristo uretse se umupasiteri uriya se ntiyari bishop biriya yakoze n'ibiki biriya bafatiyemo n'ibiki satani agahita kwiza izo nkuru ahantu hose kugira ngo ayobye uburari reka nkubwire wowe udukurikiye ngo nikaze dusenge duhamagara Imana hanyuma dutangira ikiganiro nikaze pastor urakoze mwami ineza yawe ubuntu bwawe n'imbabazi byawe nibyo byonyine bituma tudashiraho kuboko kwawe ku bana b'abantu tujya tukumenyera izo mbabazi utugirira buri munsi nizo zitwoza zigatuma dukomeza kwitwa abana bawe mwami urakoze kubw'umunezero waduhaye urakoze kubera iki kiganiro n'abagiye kugikurikira ineza yawe ikomeze itwomeho mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen ngo haye ikaze wowe ufunga iki kiganiro Imana iguhe umugisha ndakwizeza ko ugiye kuryoherwa aho uri hose ukurikiye ibiganiro byacu kuri televiziyo Sinai Imana iguhe umugisha cyane cyane turi kumwe n'umushumba nkunda cyane nubaha na warabizi ariko kandi uyu munsi tugiye kugira ibihe bidasanzwe pastor mbaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi urakoze cyane Dominique kuki usa neza duheraho
ni ukubera ubuntu bwa kirisito ariko Yesu uramuzi akora imbere akora inyuma muri twebwe byose abijyamo kandi iyo imbere yahatangiye ihita bisesekara inyuma nibyo ngiye guheraho kubera iki buri gihe mu ijambo ry'Imana dukurikira ryawe mu buhamya mu mpuguro zose utanga ubuseka ubunezerewe ibanga ni irihe niba hari aho wariguriye ngo twumve ko ibiciro natwe twakwigondera tukarigura ibanga ni kirisito Bibiliya iravuga ngo niwe byiringiro byacu niwe nibyo byiringiro bidakoze isoni rero iyo ufite ibyiringiro bidakoze isoni nubwo waba wicaye hagati mu muriro ni nka ba Paulo na Sila Bibiliya bavuga aho bari mu buroko amaboko yabo bayakandiye inyuma agatuza kareze bahondaguye inkoni Domini bari bakubiswe ngo ariko bagiye kumva mu gicuku imfungwa z'imyoza zimwe izindi zivuga ngo madamu wanjye abana banjye bagiye kumva bumva hagati mu gicuku bazamuye amajwi batangiye kuramya Imana batangiye guhimbaza Imana iryo ni ibanga rikomeye cyane rikomeye rihambaye so iryo ni ryo banga rya mbere ko ntangiye gufashwa ikiganiro kitaratangira kirarangira Pastor mbahaye ikaze pe kandi abantu bose ndizera ko batangiye kuzamura volume abandi batangiye gushyiramo ekuteri muri telefone kugira ngo hatagira ijambo na rimwe Imana yabashyize ku mutima riza kubacika aho bari hirya no hino hanyuma reka duha amahirwe umuntu babonye bwa mbere hari ushobora kuba rero ati Pastor ko njya mubona se ni we cyangwa ntago ari we ariko iyo wibwiye abantu tugatangira tuziranye atangira avuga ati okay ni wawe ndi nkunda koko nitwa Julienne Kabirigi Kabanda n'umutware wanjye Kabirigi niryo zina nahawe na data kandi niryo zina rya papa nitwa Julienne Kabirigi Kabanda ndi umubyeyi mfite abana 4 n'umutware ikintu gikomeye muri byose Julienne yakiriye agakiza yahuye n'ukuri gukomeye cyane yahuye na changement ihambaye nkaba ndi umushumba aribwo buntu nagiriwe na Kristo tuyoboye itorero ryitwa Jubilee Revival Assembly n'umutware hakaba na ministry Imana yampaye kuyobora noneho yitwa Grace Room Ministries ntangaje ku mugaragaro ko njya mpeshwa umugisha na Grace Room True. Amen. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma Pastor nyemerera duhera aho ngaho hari akantu warukomojeho ujye ku munsi wa mbere wakiriye Kristo mwami n'umukiza igihe ufata icyemezo ukavuga uti ndetse ibi nkurikiye uyu Yesu njya numva bavuga uwo munsi ujya wibuka wari umeze gute Pastor aho watuma tunsubiza mu ndirimbo zo mu gitabo indirimbo ivuga ngo umunsi mwiza nibuka exactly nuona kwemereyeho uwo munsi ntago ushobora kwibagirwa niyo nkuruye bisa nkaho ari ibintu byabaye nimugoroba ndawibuka cyane byari nijoro bwarimo buracya saa 9 aho ngaho nibwo nari ntashye ubwo ni hagati ya saa 9 na saa 11 bwarimo buracya mvuye mu kabyiniro mvuye kubuceka ndabyibuka cyane nkaho byari ari mu kanya rwose iyo experience niyo mpamvu umuririmbyi yaririmbye gutyo ngo umunsi mwiza yibuka n'uwo yemereyeho Kristo ngo niwo munsi mwiza uruta iyindi niwo munsi urusha indi minsi yose umuntu ashobora kuba yarabayeho umuntu ahura n'ibintu byinshi byiza yibuka after the souvenir memories ibintu bigenda biza byiza ibi ntaho bijya nabyo turabyibuka ariko umunsi mwiza buriya muririmbyi yibukaga iyo experience akumva so nanjye umunsi mwiza nibuka Domini ni umunsi nemereraho Yesu kiriya gitondo sinjya nkibagirwa experience mu cyumba ndi jyenyine sinjya nkibagirwa yego nahahuriye na Kristo hari abantu bakira Kristo kubera ko yabibonye mu nzozi ubwoba bukamufata hari abavuga ngo nabonye umugabo wambaye imyambaro y'umweru ngo arafatagira ate hari n'undi ufite abashumba cyangwa abavandimwe b'inshuti ze bagiye bamugenda hahane hose bamwinginga bagira bate hakabona undi winjira mu rusengero bwa mbere atazi ibimubaye agafatwa kuri Pastor byangenze bite kugeza ubwo uvuga uti ndemeye rwose mwami ndemeye noneho reka mbizane gutya ni nk'uko
abasore mutereta umusore aragenda agatereta umuntu yakunze ariko akenshi hari igisubizo dukunda gusubiza abakobwa bakunda gusubiza akavuga ngo ke nzagusubiza nzakubwira tegereza nk'abakijwe batavuga ati ngiye kubisengera wapi hari abatabisengera nzagusubiza ntabwo ndabyiyumvamo ihangane agakomeza nyine amamesaje urabizi ibintu mukora byose amamesaje nimugoroba mu gitondo wariye undi ati amaze kurya yakubaza ati we wariye atereka da ati ntarya se utanasubiza kandi ugamaze kurya umwumbati so agakomeza akurikirana ntabwo aba azi ngo hehe n'iryara azanyemerera ntabwo aba azi ngo azanyemerera ari mu gitondo azanyemerera nimugoroba ese azantumaho uba ufite amatsiko utazi hwene ahubwo se azananyemerera nacyo ni ikindi hari igihe uba ubikora ariko hari igihe ashobora kutazakwemerera iyo ari bwemere yakubwira ati I want to see you ndashaka kukubona tubonane uyu mugoroba cyangwa tuzajya ahantu yamaze kubishyiramo bahagera atubwira ni yes narabitekerejeho narabisengeye urabona iyo image so niko ntekereza umuntu kwemerera Kristo bigenda Bibiliya itwereka Kristo nk'umukwe ikatwereka twe turabageni yego ntushobora kumva Dominique inshuro Kristo afata arimo arareshya umufiance we ntushobora kumva uburyo reka nkoreshe terme abantu bari bwumve yo gutereta nibwo byo nshaka kwisobanura afata igihe cyo gutereta cyo kurambagiza very good then agatereta yaranterese kwezi aya nigeze kwicarana muri secondaire n'umukobwa umurokore wandani yambaraga ijipo ashobora kuba ari nk'amashuka yafataga akadodesha I will never forget her. She's my friend now. Ni inshuti yanjye ubu. Yambaraga amajipo meza. Turi mu birere turi aba teenager. Urayizi iyo myaka ya bishyushye yes tukazira mu birere ubwo twagiye mu kabyiniro twagarutse tukaza tuvuga inkuru muri class nimvuga nshaka kuvuga inkuru muri class we ukamubona nyine no kumubona gusa yego agasa nkaho yari ahantu so nakunda gusoma ama photo arimo ibintu by'amashusho nyine ibintu by'abateenager batoya bijyanye n'iyo myaka bijyanye n'iyo myaka nkaba ndimo ndasoma urazi ama photo menshi abarimo n'amashusho birumvikana ukareba so nabaga amashusho atarimo ntacyo ntabwo byabivuze n'abandi mo ndasoma ama photo urumva twaricaranaga agahita kurura nawe Bibiliya ibintu bibiri cyangwa akabaraje avuye nko hanze agasanga kiwe natwawe waryohewe ndi gutya bageze ku mashusho akaze agahita azari yakundaga indirimbo ndanayikunda n'ubu yakundaga ngo Imana ndondora umenye ibyo nkora byose werekane uko ndi kose nifata uko ntari abadukurikiye mukomeze mwenjoyinge n'iryo jwi naryo ni ryiza pastor n'umuririmbyi Dominique ushobora kumva iyo ndirimbo ukuntu nayangaga yasaga nk'inciraho urubanza akaza agahita yicara kandi ntahindure ntabwo yahinduraga indirimbo niba iyo nyine yari yarize yari yaragutumweho akaza nigeze no gutereta kugira ngo bamuhindure chef de classe arabyanga sinzamwibagirwa nzanira kanaka wana tuzikonke hamwe wapi aranga ariko icyo gihe Imana yari mirandeshya yari miratereta ndi kuri homa photo umukobwa arazarira akaza akicara yamara kubona amashuti nk'izina rya Yesu nkabyanga kubi tuvugane gusa uyu wa abahi nkubaza how old are you isuba ni yihe ufite ihe myaka umuntu ubona homa photo ati n'izina use arishikura yamara kwicara nibereye muri agakuru kandi ubwo umwarimu so atarasohotse cyangwa ariko kubera addiction ugashaka agahita aza akicara Imana
ikiganiro ndagishobora noneho ma ndondora umenye ibyo ngo niba yaranyegeraga ku matwi ntushobora kumva Dominique byari bimeze nk'imyambi atambwe ko waririmbiye hirya ubu ni nka mwisunikishaho burya kugira ngo yegere ariko wapi udutebe twanganaga gutya werekane yego uyu muntu my god asamva iruhande rya c'était byaranderanjaga cyane ariko amagambo ari mu ndirimbo nkumva nk'inkota nkatambwira ni ata nimuka ko yankimuka ngende kureba abantu tukabyinana turi batatu abo tubyumva kimwe bati yes ugeze ku iyi nkuru ningeze uyu mukobwa uyu yaramaze kumuhakanira bati are you sure ngiye unaraharenze amaze kumuhakanira uraza kubibona baraza guhita bajya mu modoka awi nkumva ngeze muri world ayimana ikabiragiye ariko nabandi jye nyine mu rugo it's very interesting nabandi jye nyine mu rugo nkumva kakajwi karagarutse ndondora umenye ntarankurikiranye no mu rugo nsanze ibyo nkora byose ibyo nkora nibiye koko nkahita ntekereza disi nkumva rimwe nkamubaza ko namukundaga nkamubaza wowe waraye hehe ati Julienne kubera ko mwagiye ibyo mu bikiniro Yesu aragukunda tujye tuvuga n'ibindi urabibona ubwo Yesu yarimo aratereta aba arimo arareshya ntushobora kumva abantu atereta bakamwirengagiza kandi buriya l'intérieur mu mutima wawe ubu byumva neza Nose bari abakobwa wavuze hari igihe guhakanira ariko mu by'ukuri yashize akagenda ngo iki numva se kwisuka koraho hari igihe umukobwa avuga ati I don't want you yagira yo simbishaka wagenda agasigara arira kurira Dominique atayiwe yari yambaye neza nk'uwo muntwaye koko ariko ashaka kwigira uwahatari ejo agaruka ati no nzakubwira nzakubwira yagera iriya n'abashuti bati hize ati nta nundi uzi parfum yari yashyizeho yemejwe ariko imbere ye ariyerekana nk'aho ari so that was nuko Yesu abikora afata igihe agatereta disi Dominique afata igihe akarambagiza akakubwira ko agukunda uri wenyine abandi aca mu nzozi abandi aca hirya aho nashaka ari kugera ni hehe iyo hageze ko umwemerera hari umwemerera ari mu rusengero hari umwemerera ari mu nzira agenda hari umwemerera nkanjye mvuye mu kabyiniro hari umwemerera buri umwe wese afite ahantu yamwemereye uburyo bwe afite uburyo bwe amubwira ngo yes ubu noneho ni yes ubu twajya mu rukundo so njyewe rero yari saa 9 z'ijoro saa kumaho mvuye aho nyine mvuye nkura na Bibiliya hafi y'igitanda umukozi wacu yari yahashyize nyikuruye nari nabuze ibitotsi ariko umva yari Kristo yaramaze iminsi ansengera uwo mukozi yari umuhungu usenga cyane nyikuruye rero ngo kubyanditswe ahantu hambere naguye ni mu byahishuye haravugaga ngo nuko kuri wa munsi ngo ngiye mu byahishuye ngo ngiye kubona mbona abantu bavuye mu mahanga yose n'indimi zose n'imiryango yose bahagaze imbere y'intebe ya Kristo ngo nuko abacira imanza zikwiriye ibyo bakoze umutima wanjye n'imanza asezejemo nibi noneho hari umutima ndabanza kumbaza ariko ibi bintu horo uhakana buri munsi by'abarokore wanga urunuka ubusanza ari ukuri usanze ari ukuri koko agakiza kabaho usanze ari ukuri utagifite n'umwanya wo kuziha umutima utinda kuri ibyo ibintu cyane by'abarokore banigiriye ahandi nabo ndashaka Abrahamu kandi sinaza aho umushake mbagiye muri Matayo uzi cyari kirimo ahandi havuga ngo nuko kuri uwo munsi azatoranya ihene mu ntama ni wowo umutima nuva ngo ariko ibi bintu byazaba byo akazatoranya ihene mu ntama ni ukuvuga ngo yari mu ijuru areba hari ihene hano hari intama zose nta n'akandi kanyamaswa kari hagati ntuze Julie ubiki ubundi of course mitamenya aho njya narinzi nahise ni class vuba ubu nta muntu n'umwe udukurikiye niba kubeshya udashobora kwiklasa ngo amenye reka barakubeshya numaze imyaka 20 mu rusengero ari class kuko urabizi ko it's not about ntago ari church uteranyiramo it's you ni wowe no kugendana na Kristo ye nahise ni class mu ihene njya no hagati nzicaramo neza iyo nzicaramo
ni pe n'ikimenyetso naho naraye naho mvuye biremeza neza bahe babaga gusa so nemerera Yesu mba ndamanutse hasi nanjye banga ku itapi ntabwo yahabaga iwacu mba ndasenze mba ndarize ibintu byose biraza sinzibagirwa ariyo presence y'Imana numvise mu cyumba ndyenye numva conviction buriya Dominique hari Imana ikomeye Imana yahaye abantu buri kiremwa muntu kiri ku isi uzadukurikira ufite impano yitwa guhitamo buriya guhitamo ni kimwe mu bintu Imana yaduhaye tutazabona icyo twireguza buriya wambara uko wahisemo ugendana nabo wahisemo ushaka uwo muzabana wamuhisemo you take your time exactly no kuvuga uvuga uko washatse ujya kurara aho watekereje wahisemo ugura umwenda wabanje kuwureba ukawuhindukiza nshakira ikintu cyose Imana yaduhaye amahitamo niyo mpamvu Ezekiel yabibonye ngo abibonye aravuga ngo abona ngo Imana yadushyize imbere inzira ebyiri iy'urupfu n'iy'ubuzima yego nicyo yabonaga ngo nuko umuntu ahitamo inzira acamo uhitamo guca ibumoso cyangwa iburyo nta na kimwe umuntu arimo arakora uyu munsi atahisemo byose wabihisemo icyo gitondo mpitamo ndavuga nti nawe Julienne twumvikane aho kugira ngo nzasange bya bintu mfite ubwenge nzasange bya bintu ari ukuri hari umunsi azatoranyiza ihene mu ntama nisange mu ihene narigize amahirwe kubimenya aho kugira ngo nzagwe muri iyo esheke ngiye kuba mu ntama kuko arabimfashamo ntacyo bitwaye kuba mu ntama nubwo nazasoza ngasanga ntabwo biriyo nzaba narahisemo neza nzaba ntacyo byantwaye ku isi guhitamo kuba intama hanyuma nkazava hano ngasanga nubwo nasanga atari byo at least nabayeho neza ko guhitamo kuba intama hari ubuzima biguha hari realite hari ukuri ubamo viva mpitamo icyo gitondo buracya njya mu rusengero njya mu rusengero kubera ukuntu nahisemo sinzabyibagirwa n'utwo dukabutura twanjye tugufi n'izo sengeri n'ibigofero narebejeje ku ruhande urumva umutineja nyine wiyumva mpagarara mu rusengero rwari rukiri rutoya rwitwa Rwanda for Jesus baravuga ngo twakira abaririmbyi kandi nzi ko ndirimba Julienne mbangize ku gatuti na za nkweto zigera mu mavi n'ikabutura n'ibigofero kwa kundi waje ubeze nyine ufite nayo nahisemo ntushobora kumva ko Dominique nta na rimwe kuva nakiriye Yesu icyo gitondo ntarisanga kuri podium hari muri 97 ahagana he Kicukiro centre iyo church itwa Rwanda for Jesus kuva uwo munsi ninjira muri church first time nahise njya ugatuti kuva ngiye ugatuti sindagavaho kuri podium sindayivaho amen nabaniyeho mba umuyobozi w'abaririmbyi afite ubwenge cyane abaraje arambaza uririmbiri yayibonye ko uniforme zidasa urabibona ko umuntu nyine atumbutse ahantu nko mu ishyamba ryo aje gutyo gusa aha rero niho njya mbwira abantu baca imanza ntabwo ari byiza ushobora kubona umuntu usa nk'uko nasaga nawe iyo umbona Dominique iyo umbona mpagaze kuri podium imbere y'abera b'Imana abakirisitu baje bambaye ibintu birebire neza wari kuvuga utuyuwe nta n'icyo azavamo ni nk'akantu gatumbutse ahantu reka dahari n'abahita bavuga bati uyu ni umudayimoni ahubwo bagatokesha toka shitani aje kuroga itorero bakuzuzwa ariko narahagaze Imana ihumugisha Pastor Martin he was our leader yaratashye yagiye kubana n'umwami Yesu yego araza aranyongorera uririmbira ihejwi ndamubwira ni yose atarambwira ati basinga numfashe muri tenor tujye inyuma nta nubwo barabaririmbyi benshi turaririmba cyambaye gutyo umeze uko tujuje n'amateraniro araza nyine nawe ati yes you are good ati mako kuri ka experience kawe ndamubwira uko byagenze arande ati samedi dufite repetition ndagushaka iminota runaka mbere yuko dutangira naje samedi Dominique nzanye n'indirimbo nanditse nukuvuga ngo j'ai changé nibwo bwa mbere nanditse indirimbo n'utuya tuyiririmba nzanye muzaniye ayibonye niyanca intege urebe ko abantu batugana
tugomba kubakiriza imitima yose ntabwo uzi uwo muntu azabika ejo bino bintu byo kujija dore uko yambaye dore uko areba uzi ko nambaye njya muri practice naradundika kandi noneho mbere pastor urumva akwakira ntarubwiza akubwira ati ejo uzaze wambaye gutya gutegeke ngo uzaze wahinduye yarakuretse uko yarandetse antwara gahoro yarafite ubwenge bw'Imana antwara gahoro samdinje nyine nza nadunditse nyine n'ibigofero byanjye niyo world nari ndimo ahita ati marero histoire neza turaganira ndamubwira ukuntu akijwe ati wow ati turakwakiriye ndabyibuka arambwira ati you are so beautiful Yesu yakwakiriye ukomeze Yesu ambwira Yesu noneho ndamwumva aramunkundisha ndamubwira nari indirimbo nagerageje kwandika ati y'Imana ni yego ati wow ati ngaho indirimbire numve ndatangira yadukinguriye ijuru atubabarira ibyaha atwoza n'amaraso ye atwambika umwenda wera ati what ndamwira nicyo numvaga muri iki cyumweru kimwe nabwira Yesu yankinguriye ijuru yambabariye ibyaha anyambitse umwenda wera ahita ashyiramo igitero ati hano duhindure gutya next icyumweru cya kabiri iraririmbwa ahita arambwira ati mbwira ikindi kintu ukora ntinkunda amaraba ndabyina ati good ati ahita ashaka abantu nk'abanga dutangira groupe y'amaraba niyo twatangiye tubyina yadukinguri I will never forget mba ngiye kuri podium Yesu arandeshya ndamwemerera turakomeza imyaka ibaye 20 n'ingahe sindicuza umunsi ni segonda na rimwe nafashe kiriya cyemezo merci numvaga byakomeza wow hanyuma pastor bise bituma ntekereza ku kintu ari nayo nsangamatsiko tugiye kuganiraho ariko kandi sinari gutuma rwose nguca mu ijambo ngo kubera ko byari biryoshye kandi ntekereza ko n'abantu bari bakeneye kubyumva ngo bumve ko guca urubanza ntago ari umurimo wacu bifite nyirawo kuko amaso yacu twebwe agarukira inyuma nshuti ariko imbere niho Imana ishaka kandi uko izagenda process izakoresha ihindura umuntu wowe ntabwo wabimenya ni inzira zayo byamfasha igihe ndibuka njya kubatizwa my husband umutware wanjye niwe wambatije urumva ibintu byose nafashe ibyemezo nabifatiyeho nagiye kubatizwa nambaye agakabutura toujours nicyo nari ngiye kubaza neza byagenze bite agakabutura rwose urumva umutware wanjye icyo gihe yarashinzwe evangelisation muri church niwe rero umushumba mukuru yari yabonetse azaje kubatiza mu murongo wose abandi bazanye amajipo maremare bamwe bararirimba Uwiteka Mana babona ndatungutse n'agakapu reba iya kabutura habe n'umwenda wo guhindura nuko nyine naje ndundika njya mu murongo inzira z'Imana ni kandi nawe ambonye Imana imumugisha niba yarabyumvaga nyine ko madame Jarono ariko ambonye ntiyanciye intege yego asa n'usohotse mu mazi arambaza urabatizwa cyane yibagiwe kumbaza iby'imyenda ati gutyo ni yego ati good ati inkweto zikuremo gusa anjora mu mazi n'akagakabutura kanjye nkubitamo sinabatijwe ndazamuka hejuru bahita of course banshyiraho abaprotocole banshyiraho agatenge baranyambika turuzuzwa je nakomeza urugendo kugeza uyu munsi iyo batangira bankubita ibikuta bati no ntiwatezwe gutyo urwo rugendo ni urw'Imana nifasha umuntu imuhindura gahoro it takes time kuko ni wa wundi utureshya ni wa mukwe uzaza gutwara umugeni ubu urimo uratunganya umugeni we nyemerera ubwo tuhise tugira ku nsanganyamatsiko rwose twashaka kugeraho pastor aka gakiza tuvuga kukwakira Yesu Kristo hari umutwe turuganirije n'ambwira ati araryoshye kurusha uko mwebwe mushobora kubivugisha indimi zanyu ati Kristo araryoshye ati Yesu ni wa bien ni pastor Alain n'umutwe turuganira ati Yesu ni wa bien kumubabwira ntago bishoboka ngo mubyumve uyu Kristo tuba tuvuga ahindura ubuzima gute ese koko hari abatekereza ko ari injuga kankoreshe terime y'urubyiruko rwatekereza ko ari injuga z'abarokore
hari abatekereza ko ari ukubera ko tuba hari ikindi kintu kiri inyuma gishaka kumvisha abantu ko uwo Kristo tuvuga ngo aryoshye. Pastor, aryoshye ate? Duhera aho ngaho, wenda ukurikije n'ibyo umaze kutubwira, araryoshye koko ate? Ndakubatije nanjye ubwo biri hafi. ni ukuri Yesu araryoshye. Ni nk'uko wabaza umuntu, reka nkunda gutanga ingero. Nta kibazo. Reka ntange urugero. Rimwe nari ndi kumwe n'umuvandimwe, inshuti, ariko tudahuje uruhu, yaravuye mu gihugu kimwe ukuntu. Yego. Ibintu yakomanze kurya, urabyumva nawe. Nanjye nkomanda ibyo nkunze, reka ndeke kuvuga ibyo ari byo. Nawe, yego. Nawe abirebye ati what is that? Okay, bwari ubugari, reka mvuge. Uko babuzana kibumbye. Ukuntu mbukunda waruretse kubuvuga. Yego. Aburebye ati icyo ni iki? Nanjye ndebye ibintu ugena barari nk'ibinyamaswa biri mu isahani. Hari igihe ubona ari bizima bigenda. Nkabona ni nk'ibintu bifite de couleur jaune rouge, ni izina rya Yesu Kajina. Ariko we yafata ikiyiko nkabona ahubwo arashaka kuzuzwa. Nanjye nakubita nkata ubugari bwanjye ati what is that? Arasa nk'ubu ati egezeho icyo kintu kitananye ngira. Urabibona? Ofete iyo umuntu ari mu isi ye yumva ko niyo si nziza, kugeza yambutse akajya muri iriya si ye. Ubu iyo nambuka gato nkajya gutestinga, ahari nagusanga biryoshye. Urumva uko kuntu bimuryoheye, urakibona? Hari ndimo ndabyanga ko ntabwo nubwo na testinze, ntabwo nabyumvise, ariko arimo enjoyinga. Nanjye kuri side yanjye umeze nabi cyane, umereye nabi, urabyumva? Yego. Nawe aramutse testinze cyangwa akamenya amateka yanjye, avuga ati wow, it's nice. Rero buriya umuntu biroroha guhakana ko ibyo turimo agakiza kataryoshye, ntaragakandagiramo. Yaje kuri iyi sahani yitwa agakiza, yaducura. I tell you, mu bantu Dominique, yego nasabye imbabazi Imana, ariko mutahuzaga n'ikintu cyitwa barokore agakiza. Reka mbivuge, ubanza nawe mfite allergie yabo, kuko aho namubonaga numvaga nshaka nk'umuyobe, n'ibintu numvaga nteye nk'agahinda. Urabona umuntu ukutera agahinda kubera iki? Urumva nari mu bugari bwanjye, nawe ari mu isosi, ntiduhuza. Ariko kugeza umunsi murikirwa n'umucyo, naravuze ni this is life. Kuki nakerewe? Narakererewe. Ntushobora kumva ko utangira kubona abantu nanone bamwe bararya hirya ubugari, uti Mwami Yesu. Niyo mpamvu dusenge, usengera umuntu utarakizwa ukarira. Nicyo kintu wafete gewe nzi, iyo nakimentioninze umutima wanjye urayenga. Mba numva ni soul, n'ubugingo butaramenya ahari ubuzima, n'ubugingo cyari mu bujiji. Yes. Iyo passion Dominique intwara ku muhanda, ngera mu isoko umuntu yaba agiye kumpa inyanya nkumva sinahava ntamubwiye. Inshuro nyinshi mba ndi, hari abantu bajya bambona, tugira evangelist tukajya mu isoko, mu isoko hari mu mujyi, ndumva utuduka twinshi tunzi. I just go there. Mu mwanya muke ngira mba numva ntabwo nshobora guhuga ku buryo ntabwira umuntu ibi biryo. Agakiza kararyoshye. Nyibukije umubyeyi yigeze kuvuga ati umukozi yaje mu rugo, umukozi aba badufasha imirimo yo mu rugo, ati buriya ikintu cya mbere, target ya mbere, sinifuza ko tumarana amezi 2-3 ataramenya Yesu. Niyo yagenda ariko nzavuge nti Imana wibuke ko namuzanyeje gukora imirimo, ariko akaba acyuye Kristo kandi yaraje atamufite. Nukuri iyo ni mission kabisa ikomeye cyane. Aho rero uraza kunyemera nsoma icyanditswe kiri muri Yeremiya 15. Wumva amagambo Yeremiya avuga. Aravuga muri Yeremiya 15 umurongo wa 16, ati reka mbere ko 15, ati ai Uwiteka ni wowe ubizi
yabuze uko avuga nawe mwumve ati urabizi bigize ati unyibuke kandi unsure umporere abandenganya kubwo kwihangana kwawe ntunkureho. Yari mu karengane kenshi. Umenye yuko n'ababajwe ngatukwa ku bwawe. Hano yari mu bibazo bikomeye. Umva rero seze, amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya. Aravuga ijambo ry'Imana yaraririye. Maze ambera umunezero. Amen. N'ibyishimo mu mutima wanjye. Oh my goodness. Urabyumva Dominique? Amen. Ati naje guhura muri ka kababaro, muri ya confusion nari ndimo mu isi, nza guhura n'ijambo ry'Umwami ndarirye ngo ringezemo. Aho hantu rero avugamo nta kuntu wamenya, hamenywa n'uwo byagezemo nyine. Ati ijambo ryawe ringezemo rihinduka umunezero, rimbera ibyishimo byo mu mutima wanjye, kuko noneho nitiriwe izina ryawe. Amen. Agakomeza avuga n'ibindi. Arimo aravuga ikintu kigoye ntawe gifatika. Si ikintu wafata ngo avuze ngo ijambo ryageza. Aravuga ngo ryangezemo. Hehe, mo hehe. Ati mu mutima. Rinyuze he? Rinyuze byagenze gute? Ati muri confusion ari ndimo. Ati ayi Uwiteka urabizi. Ni nko kuvuga ngo Mana ni wowe uzaho narindi. Ni wowe uzi ibyo narindimo. Ni wowe uzi how confused nari meze. Ni wowe uzi nari mu kababaro, nari mu bintu. Ati kugeza hari akarongo nambutse, nemerera ijambo ryawe ririnjira. Muri bya bindi bingotse ritangira. Urabona ukuntu uvuruga igikoma? Ati numva bihindutse igikoma kabisa. Ati igikoma kibyara umunezero, kibyara ibyishimo, bidaterwa n'ibyo mfite, ntibiterwa naho naciye. It's just in me. Birimo. So birirema bikaza. Yes. Agakiza kararyoshye. Uburyohe bw'agakiza pastor, iyo nkawe wenda tugereranyirize dukurikije haruguru ko wabanje kutubwira uko wabanje kuruhanya, ariko nyuma wabigiramo kumva uricaye neza neza ku buryo utari witaye nuko wari umeze, wageranya uruhe buryohe bw'ikindi kintu? Hari umuntu ushobora kwibaza niba hari uburyohe bw'ikintu runaka bigereranywa nacyo ubwo buryohe bwa Kristo. Ese hari umunzani ushobora kugeza? Nta kintu na kimwe ku isi. Oh Jesus. Iyo kiza kuba gihari tuba twaragishatse, ariko nta gihari. Nta n'icyo umwana w'umuntu yabona. Nta n'icyo wabigereranya, nta n'icyo wagerageza kubigereranya. Akantu gato gasa n'agashaka kuko Yesu yajyaga akoresha ingero zisanzwe kugira ngo yigishe abantu. Akantu gato gasa nkaho nanone ni gato, ni igicucu. Wahengekereza ni igihe uzareba igihe umuntu ari mu rukundo ruri on fire. Mu ntangiriro ariko mvuze urukundo simvuga mwirari. Ego. Ni ibintu bibiri bitandukanye, tuzabijyamo ubundi uzanshaka. Nzagushaka. Kuba mu rukundo ruri genuine no kuba, kuko umuntu ashobora kubugirira ari dore amagurusha bagatangira relationship ishingiye kuri ndavuga urukundo. Noneho rukagera kuri, urabona urukundo rufite amaeskaliye. Iyo rero rugeze kuri extreme, hamwe it's uzi ko rufite isi yarwo, rufite umuntu aba ari muri monde ye. Aho niho uzarebera umukobwa ababyeyi baza bati hafi uriya muhungu ntabwo tumushaka, nitumushaka mwana wa uzabwikorana wenyine. Umwana akabareba ati ntabwo bazi ibyo ndimo, naragiye byararangiye. Abigenza ate? Agatima karimutse, ibitekerezo byarimutse, arara muri jardin atashobora gusobanura indabyo zirimo, akabyukira mu ruzi umuntu aricura agiye kuri toilette akabanza kohereza message ayoke kandi ari sekunda ryana. Igitangaje n'undi ahita amweza ati amaweke ndi maso, kandi ubwo ibitotsi yarebi
umuntu akabyuka wagiye ku kazi wariye wanyoye ariko urumva that thing ako kantu iyo monde ntishobora n'agace na gato kungana no guhura na Yesu. Urumva Yesu agera ahantu Dominique, agera ahantu udashobora kumenya, sinzi ahariho ariko araryoshye gusa no kubivuga abantu bari kubona ko biragoye kubisobanura. Nabuze aho mbihera, biragoye ariko uriya mwami yarakoze gutanga igitambo kingana kuriya. Yarakoze uriya mugabo nageze muri Israel ndeba urugendo batwereka rw'umusaraba aho yaciye cya gihagwa Simona amufasha umusaraba. No umugabo yahuye n'ibintu bikomeye. No that was too much. Ariko aremera Bibiliya ikavuga ngo yihanganiye le présent icyo gihe, yihanganiye ibyo yacagamo muri icyo gihe ngo kubera ibyishimo byamushyizwe imbere. Ni ukuvuga ngo yafotoraga umunezero abantu bazagira bamaze kumwakira, akavuga ati reka nihanganire isoni. Ku myaka 33 Dominique niho umuntu ahubwo umutipa abageze ahantu yogosha zero foot agacisha na hano niho hano aba yiyumva atangiye guterura ibyuma akumva nta wamukoraho. 33 umusore yaravuga ati nibambambe. Uzi ko bamwambitse ubusa Dominique, ubusa kuri 33 ntibikunda, nicyo kigeragezo aho umusore kuko uba wiyumvamo ko everyone is abantu bose bamo barandeba. Niyo myaka igoye ariko ufasha umusaza wa 90 imyaka 90-80 ukamwambura ubusa bati n'ubundi narariye byarangiye imyaka irashize. Nta nubwo ibyo bimureba ahubwo yumvungire kuko ugiye kumwuhagira. Niyo mpamvu ubona hari ama maison de afasha abantu bashaje. Ariko apana umusore imyaka 33 uraho ngaho utwana tw'udukobwa twari tuzuye aho tuvuga bamubambe abagore ntanavuga turikanisha nibambone. Mu mafilme badushyiraho akenda umugabo bamwambitse ubusa agatuza kari hejuru, inkoni zamubaze, inyama zijejeta, ibintu mu mahwa mu amaraso ameneka kugira ngo arwanire umunezero isi zabona. Ngo yihanganira umusaraba, yihanganira kababaro, yihanganira iyo migozi mu mugongo n'ahantu hose, ngo afotora ibizava mu bise by'akababaro ke. Ndashaka wumve le prix, banza wumve igiciro, uraza kumenya n'umunezero uri mu cyo yatanze. Wahita wumva umunezero ko kuwari wowe. Exactly. Buriya nubona umuntu wishimye avuga ngo wakorera miliyoni sinzi 12 ngo n'umukozi w'ibigo bikomeye ONG zikomeye, hito banza urunguruka akababaro yaciyemo yiga. Bamwe uzasanga yarigaga ava hano agenda ibirometero 15 akarangiza imbi zikaza mu mazuru, ishuri yabonye 0 mu ishuri, masters izindi zikaza mu matwi, PhD. Ejo iyo yicakirira $15 15 per week cyangwa per month, haba hari prix, hari igiciro aba yarishyuye, hari ikiguzi gituma yicaye muri iyo ntebe arimo arazengurukamo. Abatarishyuye igiciro zo baba barimo barakoropa muri ya company kandi nabo suko banze kukishyura n'ubuzima bw'abacishije muri ibyo bintu. So Yesu yishuye igiciro Dominique, buruko ntekereje kiriya kintu birongera bikangarura kuri Kristo. Nubwo najya kure tujya kure dukora nabi, we are human beings. Turakosa, turamubabaza, dukora amafuti, dukora amanyanga, turi abantu twambaye imibiri gusa yifuza ibibi, yifuza ireba igacumura, watekereza ugacumura. Ariko niba hari ikintu that image kiya giciro mba numva musaba ngufashe sinza kudiseve, wakoze igikomeye ku buryo ufasha sinza kudisappointing in this life, umfasha uzamwiherezo ryiza. Pastor, uburyohe bw'agakiza iyo bubaye ku muntu bigenda bite ku buryo no mu bihe bigoye aguma akanezerwa, aguma akagira umunezero, aguma akagira umutekano? Ya ofet nicyo icyamubayeho ku musaraba nicyo kitubaho. Transfera no, tekereza inkoni yacagamo. Bibiliya avuga ngo yacecekeye imbere y'abambuzi
ngo amera nk'umwana w'intama bajyana ku Ibagiro. ibagiro. Uzi icyo bivuze? Ni ukuvuga ngo yari usibye gukubita ati nk'umuntu nyine ufite umubiri, ariko yabonaga imbere. Nkavuga ngo umunezero w'agakiza ugufasha kwihanganira ibyo urimo uracamo, atari uko bitababaza, Yego. ahubwo ari uko ufite ibyiringiro ko uwo wizeye azi ibyo urimo uracamo, yabiciyemo, azi akababara kariko. Niyo mpamvu atwihanganisha, niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo kwihangana kwanyu kugere ku musozo. So uba ubizi ko nubwo urimo uraniha, ikindi kiduha ibyiringiro ni uko Bibiliya ivuga ngo yicaye iburyo bwa Data. Ndashaka kureba uyu Kristo tuvuga Dominique, ntabwo yarangirije igiciro, yaragitanze, ava mu mva, arazuka, azamutse mu ijuru ntiyahita avuga ati okay, noneho nimundamye gusa niryamire. Aravuga ngo ngiye kwicara iburyo bwa Data, mbingingira, mbasengera amanywa nijoro. Arakwingingira akuzi mu izina, arabona ibyo ncamo, akamenshoninga izina ryanjye, izina ryawe Jules, Françoise, Liliane, akavuga ati Mana muha amahirwe, ongera umufashe, yaguye ongera umukomeze. Ndashaka wumva uwo mutambyi mukuru dufite. Rero kwihangana biterwa n'icyo arimo aradukorera, kuko arimo arabona ibyo ducamo, arabizi ko yabiciyemo, ageze i Getsemani, arabizi ko yashatse kwiyambura icyo gikombe atari ku bushake bwawe bube. Rero arabizi uburyo kuba mu mubiri bibabaza. Niyo mpamvu aduha no kwihangana, atari uko tuniha, turaniha ariko akaguha imbaraga. Niyo mpamvu Dominique, umukristo wemeye Yesu ariko akabura umwanya w'ubusabane nawe, arahomba bikomeye. Kuko ntushobora udafite ubusabane nawe, biragoye ko wonka ibimurimo byose. Ciyo iba yaracitse kandi ugashaka kunywa amazi, arubwira ko kumwakira biba birangiye, ngo biba birangiye, barakubeshya. Ciyo ibicitse, iyo tiyo icitse kandi ushaka guha amazi urayanywa gute? Tiyo yaracitse, ufite cya tiyo gusa uragifasha hano mu kitwa Agakiza, urakigendana, nta mazi acamo, cyarumye, nawe urumye, urakigendana, ufite Agakiza. Abantu baragendana amatiyo atari connecte. None se kugenda mu rugo iwanjye nka connecta amatiyo yose, ngo ndimo ndubaka rero nanjye mushyiremo amatiyo na installation kandi meza bisa neza, hanyuma singe kuri Ewasa mbabwire ngo mu amazi nzayakura he? Abantu rero bafite amatiyo everywhere, buri dushe ifite amatiyo. Yesu turamuzi, dusengera ntabwo ari dusengera, connecta tiyo kuri source. Niyo mpamvu avuze Yeremiya ngo nkimara gukonekita tiyo ngo ndavoma, ngo bimpindukiramo isoko y'umunezero n'ibyishimo. Ufite isa. Pastor, ubu buryohe ni uburyohe ngira ngo budafite ikigereranyo, nkuko twatangiye tuvuga, twabuze icyo tubigereranya nacyo, ko ariho hantu heza haruta ahandi hose habaho mu by'ukuri, kuko byihisha abantu bagakomeza bakaba mu bibi, bagakomeza bagasitaragoringa, bagakomeza bagahura n'ibyo bibazo, kandi hari uburuhukiro, hari aho kuruhukira hari. Urukuta ruri hagati rutuma batarurenza amaso ngo barebeyo. Biterwa n'iki kandi ariho hantu? Ni Satani, Dominique. Ni Satani. Bibiliya bivuga muri mu byahishuwe 12:12 iravuga ngo ugushije ishyano wasiwe. Uzi kugusha ishyano icyo bivuze? Ishyano, akaga, ugushije ubonye akaga, hakuna mchezo. Ngo ubonye ishyano, I think niho nuko rero wajuruwe, namwe abarimo mwishime mu ijuru, ariko ntabwo turajyayo. Abari mu isi nawe nyanja we mugushije ishyano, kuko Satani yabamanukiye afite umujinya mwinshi, ngo azi yuko neza afite igihe gito. Ngo niwe cya kiyoka bagakomeza bavuga. Urumva ariko uyu munyago ntabwo bajya bamenya, I'm sorry to say, antera umujinya. Ntabwo tumenya tekinike ziwe. Azi ko ngo afite igihe gito, mbega akora nkaho iyo akugezeho
akora nk'aho ejo hadahari. Niyo mpamvu usanga muri famiye imwe yishe papa, umwana ari mu bitaro, uriya ameze arasiribanga kandi n'umwete, kandi ntiyigeze ahisha misiyo ye. No, misiyo ye iri clear, vision, mbega ari no igitabo cye kiri propre. Ati giyewe mfite misiyo, naraje ngo kugira ngo nibe ndimbure. Ikirenze kuri ibyo ntukimbaze. misiyo yanjye niba nakwibye amahoro, nkwiba urubyaro, nkwiba urugo, nkwiba, nzakwica nsoze nkurimbuye. Hari abo yica bahagaze, Dominique. wari wahura n'umuntu mu muhanda agenda avuma yambaye ateze high heel, reba imodoka aparitse, reba makiyaje yayigejeje ariko ndamaze uyu bigenze bite uyu munyagwari no ntatinya ntakangwa na etaje wujuje hariya, ntakangwa n'amashuri wize, uyarinjira atwaza igitugu. intego yarayizi kandi azi ko afite agahe gato, azi n'ibyo bamubwiye amanuka ava mu ijuru. Yari urabizi ko yari marayika mu ijuru, amanuka arabizi ko bamuhaye igihe gito bakazamutwika iteka ryose. Rero aba ari bize ashakisha abo bazajyana, abazisasira. Ni bize bino ubona abashaka kuba abaperezida bakora biyamamaza, yego ngo abone abayoboke. Uyashaka abayoboke buri nta segonda rica adashakisha umuyoboke. Abashakisha abayoboke arashaka gupfa agapfa atihanye, arashaka gupfa yarazingwazi Yesu apfire mu cyaha kimutunguye. Nuko nizo tekinike. Ofite yabona umuntu ari mu marira, niyo celebration ikomeye akora, kuko abageze ku ndunduro ye. Kubona urugo rusenyutse ni feto village, ahita ahamagara twa tukecuru twose tw'ibuzimu na nyina wabo ati celebrate go. intego tuyigezeho. Iyo abona umusore ufite future yuriye moto akoze accident arapfuye, atabahamagara celebrate kenyuka. Arakenyutse bagaserebra. Uza amarira asigaye ku isi, uza abantu bagiye kwivovotera Imana kubera icyo apfuye. Afasha umuntu amugonganishije n'Imana, natwe ajya kuvuga kumvuza ukuntu tuvuga ngo igihe cye cyari cyageze, kubera kutamenya ibyanditswe. Haraba yaje kwica nawe arica. Kwa mugani urumva ukuntu aba none ibintu byose yabishyize ku Mana. Operasiyo ayikoze neza. Rero turi kuvuga ngo urumva operasiyo ukuntu aba ayikoze neza, aramuhitanye kugira ngo asige confusion mu bantu, bibateranye n'Imana, bumve ko ya Mana itakibaho, ya Mana yabaretse. Niyo mission. Erega nkuko abantu bajya muri office bagakora, nawe afite office, aricara agapanga ku plan neza, agaplanifya, afite action plan. Kandi ntabwo avanga, nta nubwo avangirwa. Afite action plan, ibintu byose arabipanga. Umwaka kujya gusoza celebrate nishe miliyari izi nizi. Abapfuye banze Imana naba, abaguye muri uyu mwaka kubera covid naba, abatutse Imana ari gihe wabashoye muri biriya naba, bagonganishije n'uwabaremye, abavanyemo amada naba. Arabikora. Afite abamarayika bamanukanye mu ijuru baza arabicaza ati mission ngini. Urabona Dominique, try your best, cyaha gira gutya, rwanya gutya, bigenze gutya, manuka hano. Aradeployinga. Ongeraho naka kandi ati uyu bwa tunaniye tumutega ikindi gihe tuzagaruke. Yes. Umuntu wubahutse Yesu, uyu ndamutinya, uyu munyagwa, so kumutinya ndamwanga gusa. Yubahutse Yesu avuye mu masengesho Dominique. Umuntu ari mu muriro fire avuye kuvugana na se. Baraziranye. Uyu bari baziranye no mu ijuru. Yego. Aramwubahuka Dominique, aramutinyuka, aravuga ngo you never know. Kandi uzi kumutinyuka amutinyutse, yamutinyutse amuzanira umwuka wo kuyahura.
soma bibiliya simbuka soma bibiliya yesu muziranye mu ijuru uzi imbaraga ze mwarabanye yaragukubise uramanuka uza munsi mwisi uramuzana umwuka wo kandi aza yigize bibiri mwita umuriganya ngo ntabwo muyoboye uburiganya bwe ngo nibura umwana w'Imana zamuka kuri etaje maze usimbuke ngo urabona ngo nzahita nguha isi yose arimo arabwira nyiri isi yose arabizi ko nta cyaremwe kitaremwe nawe byose nibi arimo aramushuka ngo you never know wabona nyemereye ko Eva se namutwaye n'Adamu n'uyu wabona nawe mwemeze aragerageza ati wabona mwemeje ubu wabona mufashe ubu wabona no Yesu aramubwira ati no turaziranye ati rero byaranditswe kandi urazi ko yazanye icyanditswe abakubise umutwe cyane aha rero niho ngarukira ku bakristo bataziranye n'iki gitabo Dominique Satana azarwana kuko ubuze ibintu ibi arabizi ko nakudisconnectinga ahantu habiri agakiza futi ibintu byose futi akora uko ashoboye nijya arimo arakora muri iyi minsi abantu bakaba busy occupé asi hejuru ndi busy iki gitabo ureba yewewe kibitse intsinzi ikomeye Bible Dawidi yaravuze ngo nicyo cyonyine nabitse mu mutima wanjye kugira ngo nacumura ku Mana arongera avuga ngo naragifashe ngo nyigira itabaza y'ibirenge byanjye ni ukuvuga ngo ntaho Dawidi yapimaga gusohora ikirenge mu gitondo nk'uko wasohotse uza hano atabanje kumenya ngo ngiye gukora is it biblical aba ni abantu batubanjirije bibiri ngo bari afite umutima nk'uw'Imana ni umuntu watubanjirije so akora uko ashoboye akakudisconnectinga n'iki gitabo akagukura ku munara wowe udukurikiye agukura ku munara w'ijambo akagukura ku mavi arabizi ko arizo ntware ebyiri zamuhonze imitwe zimusenya maze akagusigira tiyo kagenda na tiyo y'agakiza nta tuzi ducamo tiyo irumye uratwara imodoka essence yashizemo station iraho uti nta mwanya mfite wa station akagufungira ama station yose iyo modoka nabwo iraza gutwara igihe gito harahigera igahagarara nubwo yaba ari muri rompo hagati irahagarara ikakubwira ngo simparenga shiramo essence tukomeze nutayishiramo sindenga imodoka niyitayahuri niko natwe tumeze mu mwuka iyo udashyiramo fuel I tell you hari aho utazarenga niyo mpamvu abantu bataharenga agahita asubira inyuma ataharenga bisigaye bimbowa ataharenga bikamunanira kubera iki ijambo ryashizemo nta fuel ntuheruka guha imbere y'Imana byabihe ya minsi 3 wajya gufata yaragiye wa musozi wararagaho kera ngo nuko nabaye busy ni trick of the devil kandi finally kandi ubuzima Dominique buruko ukura urajyana n'inshingano yes iyo niyo fact yuzi none so imyaka ndiho inshingano mfite nizo nari mfite some 20 years ago wapi 20 years ago yari jewe nanjye gusa ninda yanjye nirebe nta nshingano ubu Jesus ukugenda imeka nihagarara ukugenda n'inshingano abana bose mwashaka mami you see inshingano ziri everywhere rero sinshobora kuvuga ngo nifate nkuko nari meze imyaka ishize bishoboka no uko imyaka igenda niko ugomba nawe gushyiraho strategy itandukanye nuko wari umezeho kuko urimo uragenda inshingano ziyongera Pastor uyu munezero w'agakiza umuntu ashobora kuwibwa kunyagwa nta nubwo wibwa gusa uranyerera uranyerera cyane nabigusomera can I please yeah reka nkwereke ukuntu umunezero uragenda wari wumva idebe riri mu busa ugasigara wumva uri vide hari umugabo good uyu mugabo yitwa Dawidi niwe ubona yabivuze cyane muri 51 Zaburi yego
arasenga avuga ngo yari amaze gukora icyaha yakoze icyaha asambanya umugore w'abandi uri nyuma umugabo aranapfa iyo nkuru sinayicamo ariko amaze kumenya kuko yahise ahura ko yahuye n'umuhanuzi amubwira amakosa yakoze akimara kumenya ko yakoze ibibi yakoze nabi of course yabaje umutima w'Imana mu bintu abanza gutakira ati ntunkureho umunezero w'agakiza kuko azi agaciro kawe fata ibindi byose utwara udapima niba ari bati ntuntwarire madamu undekere sheri kuko urazi ko yari yahise atwara n'umugore w'abandi yego ntabwo yari yabanje gusaba ntabwo yari ushaka ntuntwarire inka ntuntwarire ku butunzi ya Dawidi yarazi priorite yarazi ikintu cyo kurwanaho mwaza kuhasoma muri Zaburi 51 bya munsi ntwara umwanya hari guhera ku murongo wa 9 n'uwa 8 kumanuka atarabati Imana ntunte kure y'amaso yawe nakoze ibyaha umubiri wanze nkora amanyanga natsinzwe ariko umunezero w'agakiza ntubureho umwuka wawe wera niyo mpamvu mu cyongereza akavuga ngo renew unto me the joy of the salvation of my salvation umunezero w'agakiza aha rero ntitujya tubimenya haba umunezero w'agakiza Dominique umunezero w'agakiza uribuka Dawidi hano Bibiliya ivuga ngo narishimye ubwo bambwiraga ngo tujye mu nzu y'Uwiteka ni ukuvuga ngo yararaga atayipasi avuga ati we tuzasenga ejo we uwo ni umunezero w'agakiza buracyaryari really so ejo tuzaba turi muri Yesu ni wangu weyeye agahita uwo ni umunezero ni umunezero gukumbuza ibihe umunezero gukumbuza oh my goodness umunezero gukumbuza kuramya Imana umunezero ati ntukureho yarazi ko ariho ruzingiye iyo umunezero w'agakiza ugiye Dominique Jesus Christ icyama bigahinduka isengesho ry'umuntu udukurikiye amen iyo umunezero w'agakiza ugiye ni inzu bakuyemo intebe bakuramo ibitanda bakuramo cuisine bakuramo ibintu byose bagukuriramo abana bagukuriramo umugabo bagukuriramo ibintu byose ndashaka kureba iyo nzu y'igihangare ntufite aho wicara ntufite aho uri buryame ntufite icyo uri burye bakinze ntufite umwambaro uri bwambare kuko garderobe yagiye ndashaka kureba uwo muntu urahaba iminsi ingahe muri icyo kizu utari burye utari buryame utari bwicare utari buvugane n'umuntu no ntiwambaye you see that ugiye kubaho gute muri iyo nzu ubwo ndashatse kuzana ikintu gifatika just to see ugiye kubaho ute my goodness gute se ntibikunda ntacyo uri cyo mbese ntacyo uba ntacyo ugeraho n'ibyo ugezeho birakakaye nta munezero bifiteho ni ugukorera amafaranga atari gutakaza umunezero w'agakiza nicyo kintu kibi Dawidi yabanje gusaba atundindira umunezero w'agakiza hanyuma ntunte kure y'amaso hawe ntunkure mu mwuka wawe ntunkureho umwuka wawe Pastor ubutunzi ufite ni bwinshi kugira ngo tubuhe abantu biragoye rwose ngo birangire ariko tuzajya tubaha agace ariko uyu munsi ngira ngo nanjye ubwanjye ndize nubwo bize ariko nanjye ndasobanukiwe ari byo nize hanyuma tugana ku musozo uyu munezero w'agakiza umuntu awutakaza bitangira gute kugira ngo udukurikiye najya abibona cyangwa se nabyiyumvamo cyangwa se niba agejeje muri kimwe muri ibyo ugiye kutubwira amenye ko ari gutakaza umunezero w'agakiza agarukire hafi uwutangira gute utangira kugira ngo ubutakaze bitangira gute step ya mbere itangira gute wiyumva gute bigenda urugendo rwabyo rwo gutakaza uyu munezero w'agakiza bigenda bite kugira ngo udukurikiye aze kumenya uko bizagenda mu gihe azaba atangiye gutakaza uyu munezero agarurire hafi rero urangerageza nkumva ngiye gushaka n'ibyanditswe byose aho biri ariko umunezero w'agakiza ugenda nk'uko n'ibindi byose buriya bigenda ndimo ndashaka icyanditswe oh good ni Yesaya 12 ngiye guhera ku murongo wa 3 ni harehare ariko ndashaka gusoma hato kugira ngo tutatinda
dore imana niyo gakiza kanjye, umurongo wa 2, nzajya niringira ne gutinya kuko Uwiteka Yehova ari we mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, agahinduka agakiza kanjye. 3, nicyo gituma muzavomana ibyishimo mu mariba y'agakiza. Oh Jesus. Amen. Uwiteka niwe mbaraga zacu, niwe byishimo byacu. Yehova ngo niyo mpamvu, nicyo gituma. Iyo bavuze ngo nicyo gituma, ni nko kuvuga ngo icyo gikurikiyeho cyitondere. Niyo mpamvu uzakomeza kuvoma. Kuvoma urabizi, waravomye cyane. ndakureba ku maso nk'abantu usa n'uwavomye, ntabwo wakuriye mu bisubizo. Naravomye cyane. So urabizi kujya kuvoma mu mariba. Ngo nicyo gituma muzajya kuvoma n'ibyishimo ngo ahantu mu mariba y'agakiza. Domini, ibyo urumva? Urabyumva neza? Birakomeye. Barafata, hari ikivomesho bafata bakajya kuvoma. Ninde wagiye kuvoma adatwaye igikoresho? Wayazana mukize. Wayazana mukize. Mu ntoki uzuza ryari. Hari ibikoresho bakoresha kuvoma ibyishimo mu mariba y'agakiza. Yesaya nk'umwe mu bahanuzi nemera babayeho aratwereka ko agakiza n'iriba bajya kugira gute? Kuvomamo. Dominique, uragenda wowe udukurikiye, ujya ufata ikivomesho cyitwa amasengesho. Ufata ikivomesho cy'ubusabane n'Imana ukajya kuvoma. Mu gakiza turavoma. Iyo urekeye kuvoma, yemwe ababaye mu byaro, iyo mutavomaga nta mazi mufite mu rugo, habaga iki? Nta mazi ahari. Muratekesha iki? Iyo ni ingaruka yo kubura amazi, yo kutavoma. Murafura gute? No kunywa umubiri. Uranywa iki? Umubiri uraba déshydraté, urabura amazi, uraza kugira ikibazo cyo kumara nabi. Amazi ni everything. N'ubuzima. Yesaya buri ukuntu abivuga, ati umva rero mbacira ahantu bari bubyumve neza. Mufata ibivomesho ngibi ukajya kuvoma ku mariba y'agakiza. Ariko baranyumva? Imana ifashe babinyumve inshuti. Agakiza tugakoraho. Ubikora wabitekereje, my dear. You plan. Nkuko mpangira abana banjye ntibaryame batambonye ibi nibi nkapangira. Ubuse bazanga ibi barayi wanjye ntago mbana bikurikiranye umunsi wose. Aba bose ntibabikurikirana, ntabafite akazi muri banki yiriweyo. Ariko ntahamagara ati baby umwambike pampa. Arabyutse muha agakoma, reka agakoma kora sererake, agasubiza hasi, akakira umukiriya. Ngufashe iki? Mukanya ati nterera ishati y'umugabo. You do everything. Mufunga amadirishya imibu itinjira. None agakiza niko tudatekerezaho at all. Kandi ugashaka ngo ukomeze ugire umunezero, ukomeze bize. Ibikunda. Dufite umwuka wera. Bakristo ni mukanure, ntabwo ibintu byikora spiritually. Nta gihe kizavuka ngo umunsi umwe one day wese n'uyu munsi yari ejo hazaza hejo hashize. Nukomeza usunika uzakomeza usunike nyine. Fata ikivomesho every day. Iki kivomesho reka nkubwize ukuri, nutagifata buri munsi uri muri ishuka. Ugera hana amazi akabura mu rugo, nta kumesa uzareba amazi, urugo rwabuze amazi, ubuzima burahagarara. Ubuzima bwabuze agakiza burahagarara. Urahagarara spiritually. Tukakubona inyuma ugenda wagiye mu kazi wacuruje, ariko imbere byarahagaze kera. Naho rero agakiza kabihira. Kuko umuntu yibagiwe gukora icyo Yesaya yavuze, kujya kuvoma. Komeza uvome. Uri kiremwa kigomba guhora kivoma. Ujya kwiba ryitwa agakiza ukavoma. Mu gitondo ukavoma. Ukaramya Imana before sleeping. Ibi bintu bidutwara umwanya byaje, social media n'ibiki, nibyo bidukamura many times. Subiremo. Social media, ku ubuzima buri busy, abantu bose baragushaka, message ziraca ahantu harenga harindwi. Kandi bose bashaka kubasubize kuko communication ni ngombwa. Nibyo kandi umwe araca kuri WhatsApp, araca kuri Telegram, undi araca kuri Facebook, hose hari message. Ukajya kuryama washize, ariko hari message utashubije y'umukunzi wawe. Erega no hari message.
nyigusomere se iyo yayitanze rimwe arekeraho kubera ko bagushyiraho pressure cyane bakwibakiza message ya mbere y'ingenzi jya ubanza usubiza iyi message yawe na Kristo ubone gusubiza abandi nibwo uzabaho neza. God bless you. Pastor, magambo aranshiranye uzi icyo nongeraho ko nanjye mba natsinzwe nanjye mba nize yemerera tugusoza reka dusubike gato dukoze hari icyo kubaka mu bwami bw'Imana gato dukoze hari icyo karibuze kugira icyo gafasha mu mitima y'abantu bongere bumva umunezero w'agakiza bongere bigengesere kandi bitwararike ku kintu gishobora gutuma batakaza umunezero kuko niwo musingi nirwo rufatiro rw'agakiza dufite nawe utakaza byose bizabirangiye. Abantu bakeneye ko nk'umushumba ngewe ubwo magambo yanshiranye sinzi icyo nakongeraho reka mbashimire mwese abo twabanye mu kiganiro Imana ibahe umugisha ndizera ntashidikanya hejuru ijana ko hari icyo wungutse hari icyo mu gakiza wungutse kandi nawe utarakakira ugifata ibintu bya Yesu nk'injuga ugifata ibintu bya Yesu nk'ibintu by'imitwe y'abarokore nizera ko hari ikintu ukuyemo ko hari iyindi atmosphere yaguteganyirijwe utarazamo kandi urimo urakererwa kuhaza kwawe ni inyungu zawe kandi numara kuhagera ndizera neza ko utazasubira inyuma ngo wongere ujye gufata ibindi bidafite umumaro. Pastor dusenge tutarasenga akantu nibutse gato ku bantu badukurikiye n'abazadukurikira igihe cyose hari nabyita nk'iturufu umwanzi akoresha gushuka abantu akabereka ingero mbi nyinshi ngo uyu se yari umurokore uyu se si umukristo uyu se si umupasiteri uyu se ntiyari bishop biriya yakoze n'ibiki biriya bafatiyemo n'ibiki Satani agahita kwiza izo nkuru ahantu hose kugira ngo ayobye uburari. Reka nkubwire wowe udukurikiye ngo kuba kanaka yaritwaye neza mu gakiza kuba uyu yaguye nanjye nubwo byanshikira ntaho bihuriye na gato n'ukuri k'umunezero mu gakiza nta nubwo bigomba kukwafekta not even kuko umuntu ahora ari umuntu kuba yananiriwe mu gakiza ntibivuze ngo tufata ibintu by'abarokore turabizi ntabwo ubizi inshuti yanjye reka kuvuga ibintu by'abarokore jya uvuga ngo ibintu bya Yesu nta na rimwe Yesu aradeseva ntazigera anadeseva umuntu niwe rero ugomba kwifataho. Reka dusenge. Data uhabwe icyubahiro nshuti yacu Yesu warakoze gutanga igitambo gikomeye ku musaraba warakoze gucungura umwana w'umuntu warakoze kuduha umutima wawe kuduha iki cy'agaciro kirenze ako nagakiza. Ndasenga ndisengera first of all ndasengera n'abazadukurikira nyuma imbabazi zawe zonyine nizo zadufasha gukomeza kuvoma muri iri riba ryitwa gakiza. Duha ibivomesho duha amajerekani duha indobo duha amabase duhe kuvoma bamwe bafata amajerekani abandi bafata amabase every morning buri gitondo umuntu atariruka muri iyi si tuyirukamo se tuzi ngo turataha tuyirukamo tuzi ngo saa 9 biragira tumeze gute ko abantu basohoka bakagaruka bajya muri morgue bakagaruka birangiye. Iyi si ntabwo yizewe niyo mpamvu badufasha guhora tuvoma twiteganyiriza ejo hazaza. Ibi bigega byacu ntibikazimema ntibikaburemo amazi mwami wuzuza umunezero abatakaje ukomeze utugirire neza imbabazi zawe zitubabarire kandi udukomeze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Mwakoze cyane mwese ndabashimiye cyane nongere mbisubiremo ngo umunezero w'agakiza ni rwo rufatiro rw'ibyo turimo ibyo ari byo byose kubera ko n'ubutakaza uzabutakaje ikintu cy'ingenzi kandi mwabonye ko kukibona biragoye bisaba imbaraga bisaba imvune bisaba kwihangana bisaba buri kintu cyose ariko ngira ngo iri jambo tumaze kugezweho n'umushumba wacu hari icyo uri bukuremo mu bihugu biri hirya no hino ku isi mudukurikiye uko biri kose hari bishobora kuba bibakamura bitandukanye nuko twebwe bidukamura ariko sigasira icyo wakiriye kuko nicyo kizakubashisha kwambuka aho uri uyu munsi ukagera aho umwami ashaka kugera. Pastor Imana iguhe umugisha. Merci beaucoup. N'abandi mwese ndabashimiye cyane naho mu biganiro byacu by'ubutaha. Shalom. Shalom. Amen.